Banyarwanda twite kubidukikije tubirinde twiteze imbere buryo ubwiyongere bw'abaturage bwangiza ibidukikije amashyamba ya kimeza n'ubutaka buhingwa bukagabanuka dukegerana ubutaka buhingwa buziyongera kandi rero bizafasha leta kutugezaho ibikorwa by'amajyambere amazi meza imihanda n'amavuriro amashuri amashyamba ndetse n'ibindi banyarwanda twite ku bidukikije tubirinde tubiteze imbere Mu buzima umuntu wese abagomba kugira umwanya wo kwishima. Ibyo umuntu yakwishimira ni byinshi mu gihugu cyacu. Iterambere tugenda tugeramo yaba mu bukungu, ibikorwa remezo ndetse n'imiyoborere myiza. Urubyiruko rwinshi kuri iki gihe rukunda kwishora mu biyobyabwenge. Ariko iyo uganiriye narwo rukubwira ko narwo ubwarwo rubijyamo rutazi ibyo rurimo. Banyita bakunda ufite John. Bakunda ufite John. Yes. Aka gasantre nakahe? Aka santre nakajya na umugikorose. Umugikorose. Yes. None se? Yeah. Ubu suvuye gukora iki muri kano kanya muri kimwe? Yego, gutema amasaka. Uye gutema amasaka. Eh. Ubuse nk'urubyiruko ruba rwaramutse rufashe mu mifuka rudakora warugira nama cyane. Oya, urubyiruko narugira inama bakwiye gukura amaboko mu mifuka bakajya gukora. Nta mpamvu y'ubujura.